Uzi ko nimugoroba nari ntaze komande y'imifuka 10 by'ifu y'igikoma? Mugiye gushisha ifu y'igikoma. This time around, it was bunch of women. Wumva mbabwire, ariko mwabyina mwajya, iyo mifuka 10 y'ifu y'igikoma natumije, amafaranga y'igikoma niwo uzayishyura. Nkubwira wa nyarutwe, udakomeza kunsiga igikoma. Rekera bene wanyu nawe ninywere igikoma. Natangiye kuba wakimenyeho, kuba nakikumenya ibyo ngibyo biranakora kurira igikoma Ntanaguhoma. Mwabantu mwe muduki zangaha narakubita umuntu. Kuba wakimenyeho. Niba Ngaho nawe ndebe. nakikumenya. Ngaho nawe ndebe. Njye nta gikoma nigeze nkumenaho. Mbese simbona ukikibitse, wagihereye ukaki? We yanze kuduha igikoma, aragenda agisuka mu maguru yiwe, aravuga ngo nta muntu n'umwe ari bugire. Uru rusani se wahoze ufite akajerekani k'igikoma, siko kamwe kakamara Njyewe wowe nyine. Njyewe nigeze nk'igikoma. None nuko amazemo, si uko amazemo. Ariko mwabantu mwagiye mumenya ko ndi mukuru wawe. Ahubwo wowe duha igikoma. Ariko ubundi ari kwaka igikoma mu mpereza icyo gisorori yari arimo anyweramo mbere. Urimo satani, satani. Akira igikoma nawe nywa. Wa kagabo we, ndakwiyamye ku Reka gikoma dusangire cyanjye. igikoma nyine. Ndasangirana n'ibibazo na satani wa nyarutwe we. Ewe ni ukuryoha kagutse nk'ak'ingona si ubwo kashya. Ariko ubundi reka mbabwire, mwibuka ko ni garafurere wanjye cyangwa ntabwo mujya mumenya? Ibyo se bikumariye iki? None se niyo mpamvu wafashe igikoma ukakibika mu ijipo? Wowe umubabaze, mu ijuru habaye igikoma, mu ijuru habaye igikoma. Urabona rero usa n'uwigeze gupfaho. Oya, ni kubaza nyine, igihe umuntu aryama gutya akabirota. Hari igihe ngiye gutya nkumva niroteyeho. Urashize none. Iyo nagiye noneho cyane cyane nka saa 9 z'ijoro, hari igihe niroteraho ndi kurungusura nka cyakaka. Ariko ubu si ibyaha tuvukana n'ingegera. Ngo mu bwonko bwa mama mufite n'ubwenge. Aho kugira ngo kigire ubwenge buzima, ahubwo igikoma akanywa kijya mu mutwe. Igikoma muzi ko kijya mu Ariko mutwe. ibyago nawe reka. Ngewe ndi kuvuga ibintu byambayeho. Ejo bundi nagiye kwa ntuze kwa Marcelino, noneho tugiye gukora ivi na ivi, rero uzabaze njya kubwira papa ngo ajye kunsaramuza Ziba aho ngaho. muri ko kimbwira. Umva, reka nkubwire akaryarugo. Niba ibikoma uba uduhendesha kugira ngo tukugumize mu rugo, ntabwo ibikoma tuzabyemera. Reba nk'ukuntu babimenye. Nabikumenya ubwo n'ubugoryi bwawe, uwo ni umuhago wari uhaze, ufata igikoma ukimenaho. Ibyo bintu ntabwo mbyemera, ntabwo mbyemera ibintu by'ibikoma. Ndashaka kubica. Ngaho muri bangaba bagira ngo umwe ubaze baze igikoma tugice mu muryango. Tangira ubaze twumve. Ataririrwa abaza, ni ibintu byumvikana kugira ngo tubure igikoma twabura uyu nguyu. Urimo Hari ukuntu satani. Imana isigaye igira gutya ikavuga ati: "Uyu muryango ntukabure agakoma." Urashize. Ntukabura agakoma n'ibinini by'abasazi birabadukurira indera, kubera ko ubuzima burimo buragenda bubacika. Nawe bwakira ibimaze nicara ku dodo, naho kashira kibono kabaze kubonekera ubugabo bwasumbye umuntu. Nazongwa, nazongwa, sinabura uruzingo nkawe. Ni uruzingo uwigena nagutera n'inda maze ngo ni uruzingo. Uratenda mushiki wawe. Ni mushiki wanjye burya. Aho kibera ikigoryi gusa, waratekereza gutera inda mushiki wawe? Njye mureke mbabwize ukuri, wicara ko umugabo ntajya ahaha igikoma mu gitondo, saa sita na nimugoroba, nzagaruka mu rugo. Reka mbwire satani, reka mbwire. Ariko noneho njyewe karya rugo nabafashe nabi kuba mbagurira igikoma buri munsi, nawe kura akaboko kawe kuri so. Ubundi se kugira ngo nubireka kiriya gihumbi utanga twe tuzakibura, kandi twarakubwiye ngo nicyo tugukundira, ugira ngo ni ukuri. Hanyuma nyine niba mugomba kuvuga gutyo ngo igihumbi, ko nta n'umwe urakizana ngo mbibone? Ese muri bifurega nababwiye, ibirenge byanyu n'imitwe ntaho bitaniye. Ariko reka mbabwire, tuvuge ntidusube ibindi, agakoma kararyoha kabisa. Ariko kanywa ibigoryi gusa. Ndi kumwe n'ikindi kigoryi cya kimwe kikanakimenaho. Umva, reka mbabwire, inama y'umuryango ndayivuyemo kuko ndumva nta bintu bizima birimo. Jive mugende ujye gukaraba uwo mwanda wawe. Satani. Ariko maraza nibaza nk'igihe igikoma kizaba cyabuzana mu rugo iwacu, niba nziyabura, niba nzabigenza gute? Ibyo aho ngaho babyumvise, ibyo aho babyumvise burya bigenda. Ntabwo kizabura. Igikoma ntabwo kizabura. Ngewe eka ryarwomana, kuko mu bintu bibaho byose nkunda igikoma. Umva mbabwire, n'abafana bose banyumva bamenye ko nkunda igikoma, bajye bayohereza amafaranga kuri nimero yanjye njye kugura igikoma. Ntabwo kizabura. Ntabwo kizabura, bagomba. Umva, ahubwo nkubwire karya, uzi ko nimugoroba nari ntaze komande y'imifuka 10 by'ifu y'igikoma? Mugiye gushisha ifu y'igikoma. This time around, it was bunch of women. Bunch of women surrounded in my room. Surrounded in my room. I shouted, "Jesus!" Wumva. mbabwire ariko mwabyina mwajya. Iyo mifuka 10 y'ifu y'igikoma natumije, amafaranga y'igikoma niwo uzayishyura. Reka mbwire, ngenda nkubwire.